basobola obikwata obulungi. Abafunye mu bubi bigende tebigenda naye bibeerawo nga bigotaana tebiyitamu. Mateka y'ibihugu bya Afrika hakunzwe kuvuga abagabo bayoboye urugamba rwo guharanira impinduka, ariko mu gihugu cya Uganda hari umugore wihariye wagaragaje ubutwari, ubwitange n'umurava udasanzwe ku rugamba rwo guhindura igihugu. Uyu ni Lieutenant General Flavia Byekwaso, umugore wa mbere wageze ku ipeti rya Lieutenant General mu ngabo za Uganda UPDF. Inkuru y'uyu mugore wahindutse intwari n'umujyanama wizewe na Perezida Museveni, wanyuze rero mu bihe bikomeye ariko ntacogore. Someone was telling me again, you're the first woman to be among the chief of staff. Right? Mateka y'ubuyobozi bw'igisirikare cya Uganda kandi hari n'irindi zina rya Brigadier General Flavia Byekwaso yanditswe mu nyuguti z'icyubahiro. Yabaye umugore wa mbere wagizwe umuvugizi w'ingabo za Uganda UPDF, ndetse yewe n'umwe mu bagore b'imbere bageze ku rwego rwo hejuru rw'imiyoborere mu gisirikare cy'igihugu. Inkuru ye nayo niyo umugore wahisemo inzira idasanzwe mu buzima, ahindura amateka, aharanira uburinganire no guteza imbere igisirikare, yitangira igihugu cyatizigamye. Tuvuye kuri Flavia Byekwaso mu mateka y'igisirikare cya Uganda UPDF, hari irindi zina naryo ryanditswe mu nyuguti nkuru, ni izina rya Brigadier General Charity Bainababo, rigaragara nk'iry'umugore wihagazeho, wagize uruhare rukomeye mu bikorwa bya politiki no guteza imbere uruhare rw'abagore mu nzego z'umutekano. Seeing you with the first lady, always looking dashing, and people saying this is the most beautiful army officer we've seen out there. So we want to know, what is that routine like? How do you keep this beautiful look, the good hair, the good skin, the nice look generally? How do you do it? Yagize uruhare rukomeye mu kurinda abakomeye mu gihugu, cyane cyane umuryango wa Perezida Yoweri Kaguta Museveni, nanagera mu myanya y'ubuyobozi ikomeye abagore bake cyane muri Afurika babashije kugeraho mu mateka y'ingabo z'aka karere. Abanyemerera twiganirire kuri aba bajenerali bageze ku mapeta ahambaye mu gisirikare cya Uganda no muri Afurika muri rusange, kuko aribo bagore bonyine bageze ku mapeti y'abajenerali. Reka duhere kuri Charity Bainababo. Charity Bainababo uyu yavukiye muri Uganda mu mwaka w'1975. Yakuze ari umukobwa w'intyoza ukunda kwiga no gukorera igihugu. Yize amashuri abanza kuri Kako Primary School, aza gukomereza mu mashuri yisumbuye kuri St Charles Rwanga Girls Secondary School. Hariho yaje kuhava akomereza muri Progressive Secondary School, aho yasoreje A level. Mu gukomeza urugendo rwe rw'uburezi yize muri Nkumba University, aho yakuye impamyabumenyi mu bijyanye n'ubucuruzi marketing, ndetse yanakomereza muri Uganda Management Institute UMI, aho yakuye Masters degree mu gucunga amakuru Information Systems Management. Mu mwaka wa 2021 yarushijeho guteza imbere ubumenyi bwe ubwo yakuye doctora mu bijyanye n'ubwirinzi n'ubushishozi Defense and Strategic Studies muri Makerere University. Urugendo rwe rwa gisirikare nakubwira ko yinjiye mu gisirikare cya Uganda mu 1998, ashyira imbere ubushake bwo gukorera igihugu. Yatojwe bwa mbere mu ishuri rya gisirikare rya Kabamba, yitabiriye amahugurwa ya kadete kuva mu 1999 kugeza mu 2000. Akomereza no mu mahugurwa y'abayobozi ba company command course muri 2008, anitabira amasomo y'abayobozi bakuru b'ingabo mu kigo cya Kimaka Senior Command and Staff College hagati ya 2016 kugeza muri 2017. Yagize uruhare rukomeye mu mutwe ushinzwe kurinda perezida n'umuryango we Police Presidential Guard PPG mu mpine, aho yabaye umujyanama mukuru wa Janet Museveni, umugore wa Yoweri Kaguta Museveni. Uyu mwanya rero yawumazemo igihe kinini, yerekana ubunyangamugayo n'ubunyamwuga bukomeye. Mu mwaka wa 2021 yazamuwe mu ntera agirwa koloneli. Nyuma y'umwaka umwe rero yahise agirwa Brigadier General, aba umugore wa mbere wagizwe umuyobozi wungirije w'urwego rw'ingabo zidasanzwe Special Forces Command SFC mu mpine, urwego rukomeye cyane mu mutekano w'igihugu no mu gisirikare cya Uganda muri rusange. Muri 2021 Brigadier General Charity Bainababo yinjiye muri politiki y'igihugu, ahagarariye ingabo za UPDF mu nteko ishinga amategeko ya Uganda. Yagize uruhare mu biganiro by'ingenzi bijyanye n'umutekano, uburinganire n'uruhare rw'abagore mu nzego z'ubuyobozi. Yatorewe kuba umuyobozi w'abadepite bahagarariye ingabo za Uganda, Dan of the UPDF Parliament Caucus.
nubwo afite amateka akomeye n'insinzi nyinshi Bainababo yagiye avugwaho imyitwarire itaravuzweho rumwe nko muri 2023 yavuzweho gukubita umukozi wa ambasade ya Uganda mu Burundi aho byatangajwe ko yamuteye igikombe mu mutwe. Hari n'andi makuru yavugaga ko yakubise umurinzi we ndetse yewe n'undi musirikare wa UPDF. Ibi byatumye yoherezwa kwiga mu ishuri rikuru ry'ubwirinzi National Defense College Ijinja kugira ngo ahabwe amasomo y'inyongera ku bijyanye n'ubuyobozi. Charity Bainababo uyu ni umubyeyi w'abahungu babiri ufite ubushobozi mu micungire y'inshingano ndetse yewe n'ubwitange mu gukorera igihugu. Nubwo yahuye n'imbogamizi mu mwuga we yakomeje kugaragaza umuhate n'ubudacogora, afatwa nk'icyerekezo n'icyitegererezo ku bakobwa n'abagore bifuza kujya mu nzego z'umutekano. Brigadier General Charity Bainababo ni urugero rwiza rw'umugore wihaye intego yo kugira kure atitaye ku nzitizi. Yerekanye ko umugore ashobora kugira ku rwego rwo hejuru mu nzego z'ubuyobozi bw'ingabo no mu nteko ishinga amategeko kandi agatanga umusanzu ukomeye mu guhindura igihugu. Nubwo ahura n'ibibazo rimwe na rimwe, ubunararibonye n'uruhare rwe ntibishidikanywaho. Tuvuye kuri Charity Bainababo tujye no kuri uyu mujenerali witwa Flavia Byekwaso, umugore w'intwari mu ngabo za Uganda. Flavia Byekwaso yavukiye mu karere ka Mpigi mu majyepfo ya Uganda muri Kamena mu 1954. Utamubona ashaje rwose ukagira ngo nawe ntiyari umujenerali ukomeye, ari n'umusirikare umwe mu bagenderwaho cyane ku rugamba. Yavutse rero mu muryango munini w'abana 20 kuva akiri muto, akomeza kugaragaza ubushobozi, ubuhanga n'inyota yo gukorera igihugu. Mbere yo kwinjira mu bikorwa bya gisirikare yakoraga nk'umwarimu n'umwanditsi typist mu rusengero Igombe, akiyegurira rero umurimo w'uburezi n'ivugabutumwa. Nyuma y'amatora yo mu 1980 yavuzweho uburiganya bukomeye ubw'ishyaka rya Uganda People's Congress UPC rya Milton Obote ryigaruriraga ubutegetsi. Byekwaso rero yafashe icyemezo gikomeye nk'umunyamuryango wa Democratic Party DP. Ntiyashimishijwe n'akarengane karimo gakorerwa abaturage, ahitamo kwinjira mu rugamba rwa gisirikare. Mu mwaka w'1982 yinjiye mu mutwe w'inyeshyamba wa National Resistance Army NRA wa Yoweri Kaguta Museveni wari urwana n'ingoma ya Obote. Nubwo rero yari umugore ntiyigeze asubira inyuma, yatojwe nk'abandi basirikare bose b'abagabo kandi yitabiriye ibikorwa byinshi bikomeye by'urugamba. Mu mwaka w'1983 Byekwaso yagizwe umuyobozi w'ishami ry'abagore mu mutwe wa NRA. Uyu mutwe w'abagore rero wagize uruhare runini mu gufasha urugamba, harimo no gufata ikigo cya gisirikare cya Mbarara mu 1985. Yari ashinzwe gutegura no kuyobora abagore mu bikorwa bya gisirikare, anabahugura mu myitozo ya gisirikare no mu ndangagaciro za NRA. Nyuma y'uko Museveni afashe ubutegetsi mu 1986, Flavia Byekwaso yagizwe kapiteni, akomeza kuzamurwa mu ntera bitewe n'ubwitange n'ubushishozi bwe. Muri 2017 yagizwe Major General, aho umugore wa mbere muri Uganda na Afurika y'Uburasirazuba ugeze kuri iryo peti. Muri 2019 yazamuwe ku rwego rwa Lieutenant General, atera indi ntambwe ikomeye, aba umugore wa mbere mu mateka ya UPDF ugeze kuri urwo rwego. Lieutenant General Flavia Byekwaso yamenyekanye cyane nk'umwe mu bajyanama wa Perezida Museveni mu by'umutekano n'ingabo. Kuva mu ntangiriro z'ubutegetsi bwe, Museveni yamugiriye icyizere gikomeye, amushyira mu mwanya ukomeye nk'umuntu wamufashije cyane gufata ubutegetsi no gukomeza inzego z'umutekano. Yakomeje kugirwa inama, habwa inshingano zitandukanye zo gukurikirana imyitwarire y'ingabo, amagurwa y'abasirikare b'abagore ndetse we n'ihame ry'uburinganire mu ngabo. Mu butumwa bwe ku rubyiruko mu mwaka wa 2024 mu nama zitandukanye yagiranye n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze n'urubyiruko, Byekwaso yasabye urubyiruko rwa Uganda kwirinda gusabiriza no kwishingikiriza ku mpano. Yavuze ko uyu muco ugaragaza ubunebwe kandi wica indangagaciro z'ubwitange, umurimo n'ubushishozi bw'urubyiruko ndetse yewe n'ibindi. Yashishikarije rero abato gukora cyane, gushaka ubumenyi no kuba ba rwiyemezamirimo aho gusigara barindiriye inkunga. Flavia Byekwaso yashakanye n'umusirikari mu 1974 ariko nyuma baza gutandukana. Ni umubyeyi w'abana 4, akaba azwiho kuba intangarugero mu kwiyubaka, kwigira no kubaha inshingano. Uko yabaye umwe rero mu bagore bake cyane baharaniye impinduka, atitaye ku bushobozi bw'umubiri cyangwa se urwego rwe mu muryango. Ni isomo rikomeye ku bagore n'abakobwa. Lieutenant General Flavia Byekwaso ni umwe mu bantu bake b'abagore mu gihugu cya Uganda bageze ku rwego rwo hejuru kubera umurava, kwiyemeza n'ubwitange. Inkuru ye rero niyo umugore udasanzwe, niyo umugore w'intwari wahisemo inzira y'inzitane kugira ngo ahindure igihugu. Kuri ubu rero afatwa nk'umwe mu nkingi z'ubuyobozi n'ubutegetsi bwa Museveni, kandi ni ikirango cy'uko umugore ashobora kugera ku nzozi ze niyo byasaba guhangana n'intambara y'amasasu.
tuvuye kuri General Prescovia na Rweiso. Reka nanone twivugire kuri Brigadier General Flavia Byekwaso, umugore w'intwari mu ngabo za Uganda. Flavia Byekwaso uyu yavukiye mu karere ka Mpigi ubu ni Gomba tariki ya 29 Ukuboza mu 1971. Yari umwana wifitemo inzozi zo kugira ku rwego rwo hejuru mu buyobozi bw'igisirikare, nubwo atari bisanzwe ku bakobwa bo muri ibyo bihebye. Yize amashuri abanza mu gace yavukamo, nyuma akomereza amashuri yisumbuye muri St Matthias Kalemba SSS Inazingo. Yari umukobwa rero w'inyangamugayo ukunda kwiga kandi wiyubaha. Ibyo rero byatumye yinjira muri kaminuza ya Makerere, aho yakuye impamyabumenyi mu micungire y'ubucuruzi BBA mu 1996. Nyuma yaje kubona Masters Degree mu miyoborere rusange Public Administrations muri 2012. Mu mwaka w'2000 Flavia nibwo yinjiye mu ngabo za Uganda UPDF. Byari bihe bigoye rero ku bagore mu ngabo, ariko yahisemo guhangana n'imbogamizi zose. Yahereye rero ku mirimo ya protokole n'itumanaho, akora nk'umukozi ushinzwe imibanire n'abashyitsi n'ibikorwa by'ubuyobozi. Yagize imyitozo ya gisirikare iri mu bumenyi bwihariye, maze atangira kuzamurwa mu ntera bitewe n'ubwitange, indangagaciro n'imikorere myiza. Yaje kuba Director of Logistics, umuyobozi ushinzwe ibikoresho kuva muri 2014 kugeza muri 2016, inshingano ziremereye zigaragaza icyizere yari afitiwe mu nzego z'ubuyobozi bwa UPDF. Mu mwaka wa 2016 ku ipeti rya Lieutenant Colonel yatoranyijwe mu bagize inteko ishinga amategeko ya Uganda nk'uhagarariye ingabo. Ibiro byamuhaye amahirwe yo guharanira uburenganzira n'imibereho myiza y'abasirikare, cyane cyane abagore. Mu nteko yarazwiho kuba ijwi ry'abagore mu gisirikare, agaharanira ko bahabwa amahirwe angana kwitabwaho nk'abandi basirikare bose. Umugore wa mbere wabaye umuvugizi wa UPDF Flavia Byekwaso tariki ya 2 Kanama muri 2020. Flavia Byekwaso yanditse amateka mashya agirwa umuvugizi mukuru wa UPDF. Aba rero umugore wa mbere mu mateka y'ingabo za Uganda wagizwe umuvugizi w'ingabo. Iyi rero ni inshingano yafasha asimbuyeho Brigadier General Richard Karamire. Yagize rero uruhare mu kugeza ku baturage amakuru y'igisirikare, gusobanura politiki za UPDF no guhuza abaturage n'ingabo mu buryo bwimbitse. Mu bihe by'amakimbirane cyangwa imanza z'itangazamakuru, Flavia Byekwaso yahoranaga ubushishozi, ubwitonzi n'ubuhanga mu gukemura ibibazo mu bwumvikane. Muri 2022 General Flavia Byekwaso yoherejwe kwiga mu ishuri rikuru ry'ingabo Uganda National Defense College, aho yize amasomo y'imiyoborere n'umutekano w'igisirikare ku rwego mpuzamahanga. Muri 2023 yahawe inshingano nshya nk'umuyobozi mukuru w'ikigo cy'ingabo ziteguwe kwihutira gutabara URDCC kiri Ijinja Gaddafi's Barracks. Ibi rero ni bumwe mu bigo bikomeye by'igisirikare cya Uganda gifasha mu bikorwa byihutirwa mu gihugu no hanze yacyo. General Flavia Byekwaso azwiho kuba intangarugero no kubaha inshingano, kugira imyitwarire myiza no kwigirira icyizere. Yashakanye na Charles Kiasanku, umuyobozi w'amashuri Inazigo, akaba yarigeze no kuyobora Mpigi Town Council. Bafite rero umuryango ubereye urugero. Flavia Byekwaso ahora asaba abagore n'abakobwa kutagira ubwoba bwo kugira ku nzozi zabo. Aha rero yagize ati, abagore bashoboye tugomba kwinjira mu nzego zose, nubwo byasabye kurwana urugamba rukomeye. Igihugu gikenera abagore bafite indangagaciro. Ubuzima rero bwa General Flavia Byekwaso ni isomo rikomeye ry'ubutwari, umurava n'ubwitange. Nubwo yinjiye mu gisirikare cyari gishingiye ku bagabo, yahinduye amateka yacyo, yerekana ko n'umugore burya ashobora gukora ibirenze ibyo abantu batamutekerezagaho. Uyu munsi rero afatwa nk'inkingi ikomeye mu gisirikare cya Uganda, n'icyitegererezo ku mugore wo muri Afurika ushaka kwihagararaho mu nzego z'imiyoborere. Nuko nsoje rero wiyumviye byinshi utaruzi kandi byari ngombwa ko bimenya. Ngaho kora subscribe, ufunguwe n'inzogera, ubundi tujye tubana kenshi mu biganiro byose bicukumbuye binyura kuri Kigali Post. Reka nshimire wowe tubana buri munsi mu biganiro byacu. Ibitekerezo byawe byose ubishyiraho hasi mu mwanya w'icyubahiro muri comment. Naho njye ubundi mu busanzwe nitwa The Green. Ibyiza byinshi byo mbifuriza.